showroom ni ya nyama abanyempano batandukanye bashobye gutsinda irushanwa rya Atranda ubuhanzi ryabaye mu 2018 ngiyagije gusobanura Atranda ubuhanzi ni irushanwa ribera mu gihugu hose bashigamije gushakisha impano urubyiruko rufite impano zitandukanye rikaba ari irushanwa ritegurwa ryanatangijwe n'Imbuto Foundation ifatanyije na Ministeri y'urubyiruko n'umuco ndetse na RALG. Muri Atranda nari maze nk'umwaka umwe nyine cyangwa umwe n'igice fotora nyine ariko nyine kwari kubikunda biraho ngaho nyine mbikora abantu bakambwira urabishoboye nyine nza muri Atranda ariko nta buryo buhamye nyine ndamenya se nakoramo ibintu byanjye ariko nyine nyuma aho twaze muri Atranda so urebye igihe nari narazamo n'ubu ngubu hari difference nini cyane maje kuzamo nyine mu buryo bwinshi butandukanye hari mu buryo bw'ubumenyi cya mbere kuko twahuye n'abakoci benshi bagerageza kuduhereza abakoci bari muri kariyeri imwe n'ibyo dukora bakatumentaringa bakatugira inama mwakora gutya na gutya ibingibi n'ibingibi byabafasha so ibyo rero byaramfashije nyine mu kuzamura skills zanjye na passion nyine kuyikuza cyane so ikindi hari mu buryo bwa business mbere nyine hari ukuntu twaga dukora nyine ibintu mu kwishimisha gutya na gutya utaze si ibintu nkora exactly nyine uburyo bishobora kuzanamo amafaranga n'ubuhe ariko nyuma nyine twarabimenye uko twabikora uko byazana amafaranga nk'ubu ngubu nyine turabikora bikatwinjiriza amafaranga kubera batwigishije nyine uburyo twabikoramo nka business ntitubikore nyine turazifite ariko mu buryo twabikoramo nka business muri rusange. Nyuma yo kwitabira irushanwa rya Atranda ubuhanzi njyewe ubwanjye byatumye ntera imbere mu buryo bw'amafaranga mu buryo ntekereza umuziki wanjye waragutse ntago nkiririmba indirimbo z'abandi kugira amenyekane n'ubundi nshobora no guhimba indirimbo zanjye kugira ngo nyine abantu bumve ubutumwa bumvamo bifitiye inyungu umuziki wanjye impano yanjye bifitiye inyungu abantu benshi bazagenda bumva ubutumwa bwo mu ndirimbo zanjye cyangwa mu bikorwa nzagenda gushyira hanze amahirwe si nakubwira ko ni menshi ntabwo ajya arangira sinakubeshye ko ubungubu niryo tangiriro ni itangiriro nyine ry'ibyiza urugendo rwanjye nk'umuhanzi. Hamwe na experience nakuyeyo abanyabugeni twagiye duhuriramo abantu batandukanye nibo nagiye nigiraho gukora neza hamwe nanone n'amahugurwa baduhaye uburyo tugomba gukora ibihangano byacu kubiha ubwiza budasanzwe kubiha twize ibintu byinshi harimo nyine kumva ko igihangano atari wowe uri kukikorera gusa kugira ngo kigushimishe ahubwo ukorera utazi nawe ukorera rubanda cyangwa abantu ntabwo rero twikorera niyo mpamvu nimfata umwanya wanjye nkita ku gihangano nkagiha ubwiza njye nshaka ariko bushobora gukundwa n'undi muntu ndabashimira cyane. Ikindi nk'umusanzu wanjye nk'umunyabugeni numva hamwe n'ubutore batwigisha ibyo baba baradukoreye nanjye icyo numva nakora ni ukugira abo nanjye mfasha kugira ngo bagire icyo bamenya nk'uko nabo bamfashije kugira ngo ngire icyo menya ikindi nkakomeza wa muco w'ubutore wo badutoza gukunda igihugu no gukunda ibyacu dukora bya Made in Rwanda. Abanyarwanda kuko niyo target market cyane cyane bigomba guhera iwacu ni abanyarwanda batangiye kubyumva batangiye kumenya neza ubugeni ubuhanzi icyo ari cyo no kubona biduhereza ari icyizere ko aba banyempano batandukanye b'urubyiruko dufasha bizabatunga cyangwa bikabageza no ku kigero gishimishije n'abanyarwanda bakabyumva bagakunda ibikorerwa iwacu.